Yesu ashimwe bavandimwe bene data, amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo abane namwe mwese. Umurongo w'ijwi rya marayika wundi ukorera kuri YouTube unejejwe no kubagezaho igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi cyitwa Kwitegura Akaga Gaheruka mu buryo bw'amajwi, kikaba ari igitabo cy'itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ariko kikaba kirimo amagambo asonzoranijwe y'ibyo Ellen White yagiye yandika ku byerekeye ubuhanuzi bw'iminsi y'imperuka, kikaba kigizwe n'ibice 13 mu Cyongereza cyitwa Preparation for the Final Crisis, ukaba wagisanga ku rubuga rwa Amazon rugurishirizwaho ibitabo kuri interineti, cyangwa se ukaba wagishaka mu rurimi rw'Icyongereza ku zindi mbuga zitandukanye. Igice cyacyo cya mbere cyitwa Inzira y'Ubugorozi, icya kabiri kikaba cyitwa Gushyirwaho Ikimenyetso cy'Imana, icya gatatu kikaba cyitwa Imvura y'Itumba, icya kane kikitwa Ishungura, icya gatanu kikitwa Irangira ry'Umurimo n'Ijwi Rirenga, icya gatandatu kikitwa Akarengane, icya karindwi kikitwa Umurimo w'Ubushukanyi n'Inyigisho zo Kwizera Imyuka y'Abapfuye, icya munani kikitwa Itangiriro ry'Igihe cy'Umubabaro, icya cyenda kikitwa Igihe cy'Umubabaro, icya cumi cyo kikitwa Ibyago, icya 11 kikitwa Iherezo ry'Icyago cya karindwi, icya 12 kikitwa Igihe cyo Gutabarwa kugeza ubwo Kristo agaruka, icya 13 ari nacyo gisoza kikitwa Kwitegura Akaga Gaheruka. Tukaba tubararikira rero gukurikirana ibyo byigisho mu buryo bw'amajwi nk'uko bitambutswa kuri uru rubuga rw'ijwi rya marayika wundi kuri YouTube, tukaba tunabararikira cyane kwiga iki gitabo ku waba agifite mu buryo buri hadi cyangwa se mu buryo yabasha kugisoma nk'igitabo gifatika, akabasha kwiga ubu buhanuzi bukomeye cyane bw'igihe giheruka, kandi nk'uko igitabo nacyo cyitwa Kwitegura Akaga Gaheruka, tukita cyane ku mwiteguro Imana yagennye yuko tugomba kugira muri ibi bihe biheruka, kugira ngo twitegure ibihe by'akaga bituri imbere, kandi twitegure no kugaruka kwa Kristo ugiye kugaruka vuba, kugira ngo azasange tumwiteguye, tutazaba mu mubare w'abantu batazaba bamwiteguye. Niyo mpamvu rero tubararikira kwiga cyane iki gitabo kirimo amakuru yose agendanye n'ubuhanuzi butwegereje buri imbere yacu, nubwo twasohoyemo. Ubwo rero tukifuriza buri muntu wese yuko Imana yamuhereza umwiteguro ushyitse kugira ngo azasange yiteguye gusanganira Umwami wacu. Imana rero iduhane umugisha, Imana iduhe kugira umwiteguro wuzuye kandi ugera ku ntsinzi, nibyo mbifuriza kandi nibyo tubifuriza nk'umurongo w'ijwi rya marayika wundi. Maranata, Umwami Yesu naze. Dore araje, dore araje.